urakaje utari kabandi bo bakiri ubugingo bose ndabaguha ngo kandi iki ngo mbahaye n'ijambo wampa kuki Yesu yakoze handover agafata ijambo Imana yamuhaye akari duhereza kora nka Kristo how can we act like Jesus Yesu yaravuze ngo no sinshaka kuba minimiza ngo mbashyire hasi ni munyizera umwuka undimo mukawakira mukemera ijambo ryanjye Yohana 14 kuhera ku 10 15 13 mukemera ijambo ryanjye mukemera kuba bigishwa banjye ntabwo muzakora ibingana n'ibyo nakoze ahubwo muzabirenza mukere Yesu arangije abwira abigishwa biwe amaze kuzuka arababwira ngo nimugende muntegerereze mu cyumba cyo hejuru Yerusalemu kugira ngo muzahabwe imbaraga igihe twabanaga nabatizaga imbaraga najyaga mbatiza ku bwenge mukagira ibyo mumenye nabarambigaga ikiganza mukirukana abadayimoni ariko igihe noneho ngiye mukeneye imbaraga arababwira ngo mujye mu cyumba cyo hejuru Yerusalemu abariho muzantegerereza Bible ivuga ko mu cyumba cyo hejuru hari harimo abantu bagera muri 500 baragenda barasenga umunsi wa mbere ntibabona imbaraga z'umwuka we umunsi wa kabiri ntibazibona umunsi wa gatatu ntibazibona ngo barinde bagera ubwo bagera ku munsi wa 10 ariko umunsi wa 10 wageze muhamaze kuvamo abantu 380 ngo basubiye mu ngo zabo kubera iki bari batashye nuko bari bategereje umufasha ntibamubona ngariko hagumamo abandi bantu 120 bazi ikintu bashaka bazi impamvu baje gusenga bazi n'uwavuze ijambo iyo uzi uwakubwiye ijambo hari igihe bigufasha kubitindamo iyo uzi umuntu wavuganye nawe hari igihe bikorohera kumwizera impamvu kwizera Imana bitugora ni uko tutazi uyu Imana yatubwiye ariko umuntu uzi uwamubwiye ntabwo ajya apfa kuva mu ndahiro yarahiye baravuga ngo twe ntabwo twava ahangaha twahawe ijambo ariko dukeneye imbaraga ntituraba abagabo nubwo turi abagabo twararobaga twafataga amafi twarigishaga ariko ibyo ngibyo ntabwo byari bihagije dukeneye imbaraga ziruta izindi itorero ry'uyu munsi bene data turi kumwe ahangaha dukeneye imbaraga ziruta izindi dukeneye imbaraga ziruta izindi kandi imbaraga ziruta izindi dukeneye ntabwo tuzihabwa n'abantu tuzihabwa n'Uwiteka haleluya haleluya uyu munsi Afurika nibwo turi kugenda twiga ubutumwa bwiza ibihugu byose bya Afurika Afurika yagendeye mu kuramya ibigirwamana igendera mu kuramya Imana gakondo ndetse n'uyu munsi wa none hariho amadini ntabwo ari amatorero ubwo itorero rimwe rya Kristo hariho amadini yizera muri iyo myumvire ya kera u Rwanda rwasengaga rya ngombera za Nyabingi niyo mana bizeraga ntabwo ubutumwa bwigeze babumenya mu mizi ariko mbere y'uko Afurika imenye ubutumwa hari ibihugu byageze kumenya ubutumwa mbere Europe Uburaya bwamenye ubutumwa za Amerika zimenye ubutumwa abantu bamaze kumenya ubutumwa bwiza ngo batangira gukoreshwa n'Imana bavuga yuko abanditsi b'umwaka wa 300 nyuma Yesu Kristo amaze kujya mu ijuru ngo Amerika yagize ububyutse buhamba ngo ku buryo umuntu wabaga afite akazi ngo iyo yasibaga kujya mu materaniro ngo byamenyekanaga ku kazi bakamuhagarika mu kazi ngiyo yasibaga kenshi kujya gusenga bakwirukanaga mu kazi iyo wajyaga ku kazi ku wa mbere ku cyumweru utagiye gusenga ku kazi ikintu cya mbere bakubazaga ntibakubwira ngo banza uterekaje nk'uko muri kino gihe ugenda ugatera igikumwe kugira ngo bigaragare yuko wahageze barabanza kubaza ngo kubera iki ejo utagiye gusenga itorero ryakoranaga na leta rikorana n'abantu bafite business zabo ku giti cyabo cyihariye mu buryo buhambaye cyane Amerika iragenda igira ububyutse bukomeye ibihugu by'i Burayi bigira ububyutse bikomeye hahagurukamo abavugabutumwa bafite imbaraga n'umuriro byo kubwiriza abantu ubutumwa kandi bagahinduka muri icyo gihe harimo abagabo bamwe na bamwe bagiye bitanga bavuga ngo turashaka kubona Imana hari uwo bita John Fox uyu mugabo yaratuye muri Amerika noneho arangije aravuga ngo njye ndifuza kubona Imana nintabona Imana ntabwo nzemera gukorera Imana arangije aragenda yiga ishuri rya teoloji amaze kwiga ishuri rya teoloji aragenda ajya mu Buhinde agenda nk'umisiyoneri ajya kuvuga ubutumwa ageze mu Buhinde ngo abwirize abantu ijambo ry'Imana
ngarika kajya bona ngo ntabwo baryumva akabwiriza ubutumwa akabona ntabwo babwumva akajya muri teoroji mu byo bagiye babigisha akabona ntabwo babyumva ngarangije afata inzira agaruka iwabo afata amasengesho arasenga aravuga ngo ese ni iki nakora mana kugira ngo mbwirize ubutumwa buzana impact kuko bibiliya iravuga ngo bazarambika ibiganza ku barwayi bakire abapfuye bazazuka impumyi zizarebe kandi ngiye mvuga ubutumwa niyagira impindukiza ni iki nakora uyu mugabo ajya amasengesho iminsi 40 arasenga ahamagara Imana Imana iravuga ngo uhaguruka wajyanye teoloji ntabwo wajyanye mwuka wera ndagira ngo usige ibitabo byawe bya teoloji ugende ujye kuvuga ijambo ryanjye ugende uvuge amagambo yanjye nge nzaza nkorere mu ijambo ryanjye hakenewe ubwenge bw'isi n'ubw'abarimu hakenewe umwuka w'Imana church dore u Rwanda dukeneye umwuka w'Imana nta kindi kintu kizatuma Imana ivugwa mu Rwanda ikavuga muri bino bihugu duturanye ikavuga muri Afurika nuko tuzuzura umwuka wera twamara kuzura umwuka wera ibimenyetso bigendana n'abizeye bikagendana natwe tukirukana indwara tukagikica n'igice bidutwara tugakandagira inzoka na sikorupiyo ntituzitinye iyo niyo misiyo yacu mu isi kujya mu ijuru ikintu gito cyane kandi ubwo kuza kwa kristo mu isi kwari ukugira ngo ntabwo kuza no kwari ukugira ngo atujyane mu ijuru kwari ukugira ngo aduhindure nka we aduhuze n'imana nitumara guhura n'imana dutangire gukora nk'Imana yaravuze ngo ibyo wampaye byose nanjye nibyo nabahaye reka dusome rya jambo ryacyo 3:12 Abefeso haravuga ngo muri we nimo duherwa ubushizi bw'amanga ngo twegere Imana dushize ubwoba tubiheshejwe nuko tumwizeye impamvu muri kino gihe itorero turimo kunyeganyega ngiye nkunda kuvuga ku itorero ni nabwo butumwa Imana yampaye ntabwo najya mu mateka yanjye kuko iminota ni mike ariko nibwo butumwa Imana yampaye impamvu mvuga itorero mvuga umugeni wa Kristo nuko agaciro k'umuntu si icyo yimari ahubwo ni icy'amari abandi kuko dufite abantu benshi bakora ibintu bikomeye kubw'imiryango yabo ugasanga umugabo yishyuriye abana b'amashuri neza birigenda neza ugasanga yubatse inzu yiwe ayibamo ibyo ni byiza ariko umuhamagaro wacu si uko twubaka amazu tubamo ahubwo ni uko duturisha abantu mu mazu bagatura iyo utangiye kubaho nkawe uba urimo kuminimirayizinga ubwami bw'Imana ubundi ntabwo Imana igira ngo tubeho nkatwe igira ngo tubeho nkayo ntabwo Kristo yaje mu isi kwikorera yaje gukorera abantu kwari ukugira ngo abantu bamenye yuko Imana ifite urukundo ko birivuga urimo 16 Yohana urukundo ruhebuje byose ukundo data yadukunze rwatumye twitwa abana biwe kandi niko turi Paulo warangije abivuga neza aravuga ngo kandi n'ibyarenga byose ngo bihora bifite amatsiko yo gutegereza guhishurwa kwabo bantu bitirirwa izina ry'Uwiteka Imana kwitwa umukristo ni byiza ariko gukora iby'ubukristo niyo tageti y'ubuma ku buzima bwacu kuba nitwa umuvugabutumwa is not enough kuba nitwa prophet is not enough kuba witwa pastor nta kintu bisobanuye kuba witwa apostle nta kintu bisobanuye ahubwo ikintu apostle iyo zina rikora ni iki Imana ikeneye ku buzima bwawe niyo utakitwa iryo zina hari ubuzima bwagaragara kuri wowe abantu bakamenya Imana hari umugabo witwa William Mariam Brahma uyu mugabo nayo ari umunyamerika aramuvuga butumwa afite ibitabo byinshi yanditse niwe watangije ishuri ryitwa Healing School yajyaga avuga ubutumwa yamara kuvuga ubutumwa agakoranya abantu akabajyana iwe akabasengera yajyaga agira amazu menshi ugasanga umudugudu wose wubatseho amazu urimo abantu baje barwaye bakeneye Imana akavuga ngo nta n'umwe uzava ahangaha atabonye Imana kino gihe tugera mu nzu y'Imana umuntu agasanga mu itoro amaranye imyaka 10 amaranye imyaka 5 indwara ngo sida ntikire ngo kanseri ntikire ngo diyabete ntikire ariko si reality y'ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana rivuga yuko nta ntwaro n'imwe akire kuturwanya izagira ikidutwara mu yandi magambo satani yaguteza indwara ariko Imana yagukiza indwara satani yaguteza ubukene ariko Imana yaguteza ubukire satani yaguteza igisuzuguro ariko Imana yaguteza icyubahiro satani yaguteza kurira
ariko Imana yaguteza guseka. Satani yaguteza kwiheba, ariko Imana yaguteza kuririmba. Biravuga ngo tujye turirimbira umwami wacu mu mwuka tuvuga na Zaburisha. Kubera iki? Iyo turi muri Kristo tuba turi ibyaremwe bishya. Iyo umuntu abaye icyaremwe gishya agomba gukora ibintu bishya, agomba kuvuga ibintu bishya, agomba kugenda nk'umuntu mushya, agomba guhagarara nk'umuntu mushya, abamwumva agomba kumwumva nk'umuntu mushya, abamwitegereza agomba kuba narabaye mushya. Ntabwo misiyo y'Imana ari uko twitwara Imana gusa, nuko dukora iby'ubumana. Haleluya, haleluya. Paul arangije ari muri gereza i Roma afunze ku myaka 59, arangije yandikira Timoteyo, Timoteyo wa kabiri, arayibabwira ngo ariko umenye ko mu bihe bya nyuma bizaba bigoranye. Timoteyo wa kabiri cyo bitatu, ibihe bya nyuma bizaba bigoranye, abantu bazabikunda badakunda Imana, badakunda babo, umirarira. Ariko aravuga kuri gatanu ngo abameze nkabo uzajya ubatera umugongo. Kubera iki? Hari icyabuze kuri wowe. Timoteyo yari yarabwiwe yuko azakorera Imana. Bene data, turi hano, hari umuhamagaro kurimo, niyo mpamvu uri aha ngaha. Hari icyo Imana yaguhamagariye, hari umurwayi ugomba gukira ku bwawe, hari umuntu uri hanze wahunze, hari abantu bari mu bibazo bagukeneye, igihugu kiragukeneye, Afurika iragukeneye, isi yose iragukeneye. Ntabwo tuvuga ubutumwa bw'ibyo kurya n'ibyo kunywa, ibyo biri cipo, turavuga ubutumwa bw'ubwami bw'Imana, ubutumwa butura imitwaro y'abantu, ubutumwa buvana abantu igisuzuguro, bukabahesha kwambara ishusho y'ubumana, bugatuma twegera Imana dufite gushyira amanga. Haleluya. Nenda gusoza. Paul arangiza andika mu Efeso igice cya mbere 17, aravuga ngo amaso y'imitima yanyu ahweze kugira ngo mubashe kumenya ibyo mwiringizwa n'iyabahamagaye, mumenye ubwinshi bw'imbaraga zayo, ubwiha twebwe butagira akagero. Ngo kandi izo nizakureye muri Kristo imuzura mu bapfuye. Imbaraga ziri muri wowe, imbaraga zitagira akagero. Nta limiti hari yazihagarika, nta muntu wazihagarika, nta ntwaro yazihagarika, nta jambo ryazihagarika, kubera yuko uri Imana mu isi. Imana ni Imana mu ijuru, uhora Imana mu isi. Byahishwe gatanu bakima ingoma mu isi, abami n'abatambyi bakima mu isi. Yesu ari mu isi yimye mu isi, ariko uwimye mu ijuru twe nitwe twimye mu isi. Niba warimye mu isi, you have to act like him. Arangije arandika Timoteyo wa kabiri 2:19, aravuga ngo urufatiro rw'Uwiteka Imana ngo ruracyahagaze. Ngo kandi rwanditseho ijambo ngo Uwiteka Imana z'abantu be. Iyo uri umuntu w'Imana, uba uri umuntu w'Imana. Iyo uri umuntu w'Imana ukora ibintu by'ubumana. Iyo uri umuntu w'Imana uvuga ibintu by'ubumana. Iyo uri umuntu w'Imana hari ibyo utabwirizwa ahubwo ubigiriza abandi. Hari inyigisho utigishwa wigisha abandi. Hari imvugo udahuguzwa uhugurisha abandi. Icyo niyo mpamvu y'Imana ngari kuvuga izina ry'Uwiteka Imana ave mu bidatunganye. Bwira mugenzi wawe mu mukora umubwire ngo va uyu munsi, va umubwire ngo you have to move. Ugomba guhindura, ugomba kumuvinga. Ongera umubwire ngo ugomba kuva ahantu uri, umubwire ngo ugomba kuva ahantu uri. Uyu munsi niyo senge turi busenge, turasenge ishingiro ivuga ngo papa, uyu munsi turashaka kugira ahantu tuva. Haleluya. Ukwini waho ngo akimara kubona imbaraga zakorwaga muri John Knox, ngo yahise kavuga ngo ntinyamasengesho ya John Knox ngo kurenza imbaraga z'intwari n'ingabo n'ibikoresho byabo bose muri kino gihugu. Mu yandi magambo ni uko avuga ngo ntinya Imana ya Valence kurenza ingabo zose zikora mu gihugu cye n'ibikoresho zikoresha. Iyo umwuka w'Imana yaje hari ibintu bidutinya, hari ibintu bidutinya. Abarozi ntitubirukana, barirukana. Abapfumu ntitudiringa nabo, ntabwo tubabwira ngo why are you hurting me, why are you cursing me. No, urababwira ngo njyewe ndi hano ndi umucyo wawe kandi uri mu mwijima. You need the light. Kimeye ubuzima. Amen.
Jindi hano duumunyu wowe nta munyu uri mu buzima bwawe. Kino imunyu mu buzima bwawe. Haleluya. Tugiye gusenga. Tugiye gusenga. Tugiye guhamagara Imana kandi. Tugiye kubwira Imana ijambo rimwe. Tubwira Imana ngo uyu munsi ituvaneho umwuka wo gutinya, iduhe gushira amanga. Dukore umugambi wayo w'icyo yaduhamagariye. Biravuga muri Yeremiya 29:12 ngo muzagenda mushaka mumbone, uri mushakisha umutima wanyu wose. Igihe tugezemo nakibabwiye si cy'abantu bazi Imana gusa, ahubwo ni cy'abantu banakorera n'Imana. Kuba uri umukristo nabivuzeho cyane, ni byiza ari kurenga kuri urwo rwego utangire gukora nk'Imana. Turi kubona urubyiruko rwinshi ruri kwangirika kubera ibiyobyabwenge, ibyaha biri kwiyongera, ubusambanyi n'izindi ngeso zijyanye na kutumvira ababyeyi, kwigomeka, kudaca bugufi, kutubaha Imana, kutaganduka, kutigishwa. Nibyo bintu birimo kugenda biganza. Ariko wowe nkawe wa musore uri hano, wa mukobwa uri nkaha, Yesu arifuza kurenga ku rwego rwo kwitwa iwe, ahubwo ugakora ibyo agomba gukora. Nugera mu ijuru azakubwira ngo kuki wabonaga ibibazo biri iruhande rwawe, ntugire ikintu ubikoraho, kandi warumenye ko mbasha kubikora. Umugabo uri hano, umugore uri hano, ni byiza ko tugerageza gukorera ingo zacu, tukazitaho, tukita ku bana bacu. Ariko ibyo ntibihagije, ibyo ubwami bw'Imana biratwararirwa, ugomba gushyiramo imbaraga. Ngo kandi intwarane ntabwo zirijyamo gutyo gusa, hari icyo zishyura. Amerika nababwiye ngo uyu munsi ibihugu by'i Burayi birimo ibyaha, birimo intambara, birimo ibintu biteye ubwoba. Barimo kugenda bakora amarozi atandukanye, bagakora ibisasu bitandukanye. Kubera iki? Kubera yuko batangiye kugerageza imbaraga z'umwana w'umuntu, kuko izi Imana ntabwo zigihari. Uyu munsi ugiye muri England usanga yarakonje, nta buzima bugihari. Abo bagabo bagiye bavuka mu 1906, bakavuka muri 1912, bagakorera Imana, uyu munsi ntabwo bahari. Ariko Imana iragira ngo twe nk'Afurika, twe nk'Abanyarwanda, dusubireyo kuko batuzaniye ubutumwa. Baratwigisha hari ibyo baduha, dusubira tubabwira ngo mwaduhaye ijambo nubwo mutari twigishije neza, ariko umwuka rero dusobanuriye, dore namwe niribakize, dore namwe niribabesheho. Isi ikeneye imbaraga z'Imana, isi ikeneye ibitangaza by'Imana. Hari umugabo umwe witwa Idaosa Benson uhariya muri Nigeria, yarapfuye. Uyu mugabo nawe yazanye ububyutse buhamba, yasomye Bibiliya. Amaze gusoma Bibiliya abona hari ijambo ry'Imana rivuga ngo muzirukane indwara. Ariko iryo jambo ryanditswe bitabo byinshi cyane. Muzirukane abadayimoni, muzafata igice nacyo kizabatwara. Ngo arimo gusoma ayo magambo arangiza aragenda asanga pasiteri we, aramubaza ngo pasta, ngo ibintu byanditsemo hano nawe warabibonye? Aravuga ati narabibonye. Ute se warabyizeye? Ati nanjye narabyizeye. Ute se byaragukoreye? Ndi mu rugendo ndashaka kugira ngo bizankorere. Arangije aravuga ati rero njye nangiye kurikira Imana, Imana yambwiye ko yampamagaye, ariko ndashaka kuyigerageza. Uti niba birivuga ko tuzazura abapfuye, ndashaka kuzura. Idaosa arahaguruka ava mu rugo ajya muri karitsiye, agenda ashakisha ngo mwandangiye ahantu hari umuntu wapfuye. Ajya mu rugo rwa mbere asanga nta wapfuye, ajya mu rwa kabiri asanga nta wapfuye, ajya mu rwa gatatu asanga nta wapfuye. Aza kugenda agera ahantu asanga hari umwana wapfuye, barimo kurira, barimo kumuhambira mu byenda mu nzu. Aravuga uti mwe muretse guhambira uwo mwana nahageze. Baravuga uti suje kumara icyo ahangaha ko yapfuye byarangiye, nta n'ubwo agitera umutima. Aravuga uti uwo niwe nashakaga. Yaza kuba gishyushye byari kungora, ndagira ngo ukunguke ameze ariko mu mpereza. Idaosa arangije arasenga, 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 umwana ntiyagira ikintu gihinduka. Aravuga uti biro bintu noneho biraza kungoraho. Bahoze bamupfunya kugira ngo bamushyingure, ndamubambuye ntabwo ari gukira, biragenda gute. Ngo arangije asoma Bibiliya neza asanga ngo hari aho Yesu yagiye agera akavuga ngo nimusohoke. Uyu munsi ugira ibintu usohora mu buzima bwawe. Hari abantu bashobora gutuma ibitangaza by'Imana bitaba mu buzima bwawe. Hari abantu utindana nabo bakakubuza kubona Imana. Isaya 5:6 haravuga ngo umwaka Uziya yatanzemo
Uniko na bonyo ngami mana yicaye ku ntebe. Mbona abamarayika, mbona abazima, mbona ibikoma, mbona abakuru. Ngo numva n'izwi rivuga ngo ninde natuma. Ngarangira bango ndahari n'abari ngutuma. Hari ibintu utatuma. Ijambo ry'Imana twizera ikora ku buzima bwacu. Bisaba ngo ubishyire out of your life. Hari abantu batatuma ubona Imana. Hari imyumvire itatuma ubona Imana. Hari imyumvire. Hari imyumvire itatuma ubona Imana. Inzozi zatuma utabona Imana. Ntabwo tuzamo Imana dushaka n'ibyo kwambara n'ibyo kurya. Tuzamo dushaka ubuzima bw'ubuma. Ukwera kw'Imana, holiness Imana, righteousness Imana. Icyo dukurikirana ibidipu muri Kristo. Ntabwo dukurikira amafaranga. Hoya, amafaranga ni ikintu gitoya. Amafaranga ni ibyondo, ibyo tubigenderaho. Ntabwo dukurikira zahabu. Zahabu ziri mu butaka tugendaho. Kandi twahawe isi ngo tuyitegeke. Ida osarangiza sohora abantu arangije arasenga arimo gusenga umwana arazuka. Yapfuye agize imyaka 58. Yapfuye amaze kuzura abantu 8. Bapfuye bashyizemo umwuka bakongera bakagaruka mu buzima. Ndagira ngo dusenge. Biravuga ngo mu bihe bizaza nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose. Byakoze mu mwaka 2017 ngo abahungu banyu bazagira amayerekwa. Ndagira ngo uyu munsi mugabo uri hano, umusore uri hano, dusabe iyerekwa. Dusabe iyerekwa. You need a vision. There is only why you are fighting and you are losing many things because you don't have a vision. But when you have a vision, you don't fight, you are successful. You never fail. Ubuzima bwawe busi uguma mwamashine. What if the testimony? Buri gitondo ugomba kubyukana testimony. Ivinigo ukaryamana testimony. Uryamye mu nzozi uhonde bukaza kuba muri mu nzima. Hallelujah. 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 Ndagira ngo duhamagare vision. Duhamagare vision. Imambo turi kwa pretingira mu buzima bw'abandi bantu bikanga. Nta vision. Imambo itorari gutsindwa nta vision. Abashumba bataye vision yo gushaka gukora kw'Imana. Barashaka amafaranga. Abantu zinibajyanura kugira ngo abantu bamenye ibyo ubwira bw'Imana. Barahanura visa. Barahanura perime vraiment. Perime yakozwe n'umuntu. Visite rwokashira umuntu. Ibyo nibyo byazanye Imana mu isi. Ibyo nabyo ni ubupfu. Ntabwo Imana ari Imana itanga perime. Ntabwo ari Imana ari Imana itanga visa. Mu buzima ufite birayatuge ngo ibyari bimwuzuye. Nibyo natwe yaduhaye. Ibi Pawulo akavuga mu Efeso 1:3 ngo Imana yaduhaye imigisha yose yo muri Kristo mu buryo bw'umwuka. Umugisha Imana yaduhaye. Ntukeneye undi mugisha mukuru wawe. Kristo ni mugisha muri wowe. Kristo ni burada w'imigisha mu buzima bwawe. Kristo ni we suruse y'imigisha mu buzima bwawe. Iyo wamumenye uwo mwami ukamwizera ukamuha ubuzima bwawe ukagendera mu ijambo rye imigisha iraza. Tujye guhamagara vision. Vision iza hari abasore baza kubohoka. Ibyaha bimaze kuba byinshi. Kwikinisha, ubusambanyi, ibiyobyabwenge. Leta yarananiwe. Iyo wahuzuye abana bakomeye bize hanze bazi ubuhanga. Njye njya kubwiriza mu bigo bya leta byigisha abantu bishwe n'ibiyobyabwenge. Ugasangamo abana bakomeye b'abayobozi bakomeye ariko bishwe n'ibiyobyabwenge. Ni iki twakora ngo biveho? Imbaraga z'umwana w'umuntu zararangiye. Hakeneye gusa imbaraga z'umwuka wera. Bireka avuga ngo abasore bazagira iyerekwa. Ngarika abakobwa bazahanura. Bashiki bacu ba mama muri hano. Hari ijambo ry'ubuhanuzi riri muri mwebwe. Hari ijambo ry'ubuhanuzi Imana yarashyizemo. Hari imbuto iri muri Nyagitamumba. Iyo mbuto ni ubuzima. Iyo tuvuga ubuzima, ubuzima buraza. Iyo tuvuga icyubahiro, icyubahiro kiraza. Iyo tuvuga amahoro, amahoro araza. Igihugu cyacu gikeneye ubutsinzi. Ntabwo dushaka ko u Rwanda ruzajya rugirana ibibazo n'u Burundi, rugirana ibibazo na Congo, rugirana ibibazo na Uganda. U Rwanda ni umutima w'Imana. Ibihugu byose bigomba kuva mu buzima mu Rwanda. U Rwanda rwavuzweho n'Imana ubutsinzi. Niyo mpamvu mujya mubona ruterana rukavuga ngo habayeho amasengesho y'abayobozi. Rurashaka guhembura igicaniro cya Kristo. Muntu uri mu Rwanda, wowe uri hano, menya ko uri ubuzima mu gihugu. Dusabe Imana itange iyerekwa.
abasaza bazagira gute bazaronka tugiye gusenga umuntu wese uri hano umfashe gusenga Imana Papa, we just want to act like you. Turashaka gukora nkawe. We want to act like you and more than you. Turashaka gukora ibirenze ibyo wakoze. Kuko niryo sezerano waduha. Ntabwo Imana ijya yivuguruza. Bibiliya iravuga mu Baheburayo. Baheburayo ibice 12. Tugihagaze. Baheburayo 12. Umurongo wa 22 uravuga ngo ahubwo mwegereye umusozi wa Siyoni ururembo rw'Imana ihoraho ariko Yerusalemu yo mwijuru kandi mwegera iteraniro ry'abamarayika batabarika n'itorero ry'abana b'imfura bari bagozange ukuwe ukabana nange ukandukane n'ibyago ntirimbabaze birikabamo amakuba n'ibyago iyo mukirarutsigo biba byinshi ngariko uritekaje gukiza amukiza muri byose ndagira mubwira Imana ngo hari ibintu ugomba gukira uyu munsi hari abantu ugomba gukira uyu munsi hari amajwi ugomba gukira uyu munsi hari amajambo ugomba gukira imivumo yo mu miryango ibigirwamana byarabizwe na badata na bama ibitambo byatambwe ibyo nakoreweho ugomba kubivamo u Rwanda rukeneye abanyamasengesho Yesu turagutabaje reka ubwami bwawe buze buhembure reka ubwami bwawe buze buhembure u Rwanda ubwami bwawe buze buhembure itorero ryo muri Afurika hagurutse abagabo hagurutse abagore hagurutse abasore hagurutse abakobwa buze mu mwuka wawe papa hagurutse abaramyi hagurutse abaramyi nyabo ijambo rya Imana igihe kiraje kandi kirasohoye ubwo Data yifuza abaramyi Imana bakwira mu mwuka Uwiteka hembura itorero hembura abaramyi hembura abanyamasengesho turamagara umwuka w'amasengesho kubasumba bamagara umwuka w'amasengesho kubavuga ubutumwa ukawera garagara mu itorero bibukiza indwara Afrika muri rusange. Ndumva umwuka w'Imana abwira ngo twihanire Afrika.